ubundi umujura ni iki? Umujura ni umuntu wari wese wabyirukanye imimerere n'imiterere nk'iy'amaheru na mukuru we Marurerwa, agakora ibikorwa bitandukanye by'akataraboneka nko kwiba inkoko, akiba ihene, akiba inka n'imigati ntayikatire n'ibyo kunywa kabirira. Turi abajura beza cyane kubera ko tuzi kwiba imineke kandi tukambura n'abantu dukoresheje amayeri. Amayeri ni iki? Uyu mugati none iyi ni Imana yamanuriye ngiye kuwurya umba kubita umanuka ariko ndumashaka kunyanga. Uyu mugati ubundi ko witwa supamada ariko ushobora kuba uryoshye ko nkunda. Reka njye imbaraga ubu ndabizi kunye ndagenda uko. Imineke ibiri gusa ntabwo bivuze irishya ryariho imineke inga ibiri yonyine ariko akagati wamaye ku kagati umugati ni uwanjye sha n'izindi nanjye aka kankarye denwa urabesha ndoni undi akwasa ubukuku sanonu aha rero aho ngaho Wewe bite byanyu ahubwo batubaze bite byanyu ko mbona mu ibi ni ibiki ndaka umugati ibi ni ibiki sha ndo umugati yeye ni kwa moyo imana niko ubusimba fashe ibi bintu mubikuye he ibi ni ubikuye mubikuye nesa zamuka zamuka yo zamuka ndabageza yo genda bikereza yo ndabikereza Dali ngezayo nibikapo byanyu mwifata ndabajana ndabajana ndabagezayo ntago mwancika rwose reka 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 ntago mwancika mpamo ima ndabajana mpamo ima Ndashimye ko mwakorera hehe.
Moza twice bisamba hano dara ni wani zirara ni mubanguka buri munyose wetaguye ni mubanguka ni mubanguka ye.